twateza ambutiyaje hano twateza ambutiyaje ariko se aha murabona rero yuko Papa Lionel nawe arahageze, nawe n'ururabo rwiza cyane, muramubona n'ururabo rwiza cyane, barimo bagenda bahoberana kandi Uwiteka n'ukuri arabashyigikira mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Aha ni umubyeyi we, muramuzi cyane, ni mama wa pasiteri umukunda cyane. Nguye amarembo y'urugendo n'ivugabutumwa n'abakizwa biyongera. Yego. Okay. Ni iki kintu wabwira abari bakurikira cyangwa se abakunzi ba Eva Mama Lionel? Ikintu cya mbere nababwira no gukomeza kumufata amaboko, gusengera, ikindi no kumufasha mu bintu byose bikenewe kugira ngo ivugabutumwa ryaguke. Hanyuma rero nimba iby'uyu muntu avuga Imana itarabigeza ku rwego bijya mu mahanga, ubwo biracyari ibyaho ngaho. Yego. Ariko nimba iby'uyu muntu afite birenze urwego byambuka n'imipaka bikajya mu mahanga, yego, Imana izamufasha agende. Yego. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Hari akandi kantu nkunze kubona abavugabutumwa n'abapasiteri ndetse n'abandi bamaze kugira aho bagera mu ivugabutumwa bakaza kwifotoreza ku kibuga babikinisha, bakina amafaranga. Icyo cyo iyo wewe ubone nk'umuvugabutumwa uri international, ntabwo mbyumvise, ongera mbaze. Hari abantu baza kwifotoreza nka gutya ari prank bari gukina, ngo kugira ngo bamenye ngo bagiye ngo bemeze abantu. Icyo kintu nka mushumba barakagira, ni izihe nama, ni iyihe nyunganizi? Bibaho se? Bibaho cyane. Umuntu witwa GDS uramuzi wo kuri RBA. Murabona umuryango Bucura, papa, mama n'umubyeyi barahari mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Cyambere no bumwe bw'abana b'Imana bwahumbuye, cyane cyane abashumba b'amatorero. Yego. Kuko nkoze umurimo ukomeye mu matorero, nanejejwe n'ubumwe nasanze mu bashumba budasanzwe b'amatorero. Hanyuma rero barakagira rero nabo bamubonye, arabajije abantu nari kubona imuvuga ko nta mugabo utanywa inzoga ugira ijambo barakagira mubona ntaryo afite. Hanyuma rero ikintu cyanejeje no kubona ubumwe n'ubufatanye y'abapasiteri. Barakagira ntukabure mu rwose. Dore kandi wagaragaza twateza ambutiyaje hano twateza ambutiyaje ariko se ni umubyeyi Mama Lionel arimo asa niwe mugeni uba witwaye nk'imvisha Nitonde cyangwa ni yitonde Oyisaze genda itonde tari kwihuta itonde tari kwihuta mubyeyi itonde yegera n'akantu ko guseka ko kumwenyura usama yaje imbaraga ariko sakimurisha bihugisha mama ubona umubyeyi arimo aza, tuvuye kumwakira ku kibuga cy'indege i Kanombe aho yari amaze iminsi mu butumwa. Imana yari yamutumyeho mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Murabona rero ibintu ni umunezero mwiza cyane. aya maniga y'ibonso kugira ngo ibintu biryoshye
se ko ubona mu isi niyo mpamvu ubona ku isanduku haza abantu bake ariko mu isi umuntu agira abantu aba rero bari mu bantu utazi muri za ibibazo byinshi rero nimba baje wakwicaye hasi se ukarira Haleluya. Iyi foto kirimo akantu kakiryo koko iyi foto kakanovera. Ariko mati iyi foto irica amazina. Jyaho hano kwimo kujya. Jyaho. agarara kuri utwo twatsi urukwiyumva ute? Mfite ibyishimo byinshi cyane kongera kubona Mama Lionel. Yego. Urugendo rero yarakoze, twari turiko turasenga Imana kandi turashimira Imana kuko ahageze amahoro. Biratunezeza ku rwego rukomeye cyane, kandi iyo Imana ifunguye amarembo y'urugendo nivuga butumwa n'abakizwa biyongera. Yego. Okay. Niki kintu wabwira abari bakurikira cyangwa se abakunzi ba Eva Mama Lionel? Ikintu cya mbere nababwira no gukomeza kumufata amaboko, gusengera. Ikindi no kumufasha mu bintu byose bikenewe kugira ngo ivugabutumwa ryaguke, kuko Mama Lionel ni umubyeyi w'amahanga, ni umukozi w'Imana, Imana yasize, ni umukozi w'Imana, Imana yahamagaye mu gihe nk'iki kugira ngo yamamaze ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. Kuko nanjye ni umuvugabutumwa nibyo, ariko mwigiraho byinshi, naho tugeze aha ngaha tugenda dukorera Imana n'imbaraga tumwigiraho no kuvuga Imana tudashira, tudafite ubwoba, nta kibazo na kimwe dufite. Yego. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Muraho neza barakagiye. Yesu nashimwe umushumba. Amen. Waje kwakira Mama Lionel nawe? Umva nyine ko ari Mama Lionel, urumva iyo umuntu ari umubyeyi. Yego. Aba ari mama w'abantu nyine. Yego. Niki kintu cyakunejeje ukibona Mama Lionel? Niki kindi cyakunezeza uretse kubona umuntu wawe wagiye? Yego. Akagaruka ari amahoro, ari muzima, umunezero yajyanye awugarukanye. Yego. Hanyuma namwe akabasangamo kiri amahoro. Biranejeje. Hari abantu bakurikira Eva Mama Lionel bakunze no kukubona kandi banakubonye kenshi cyane kuri Eva Mama Lionel, mu bikorwa byinshi bya Eva Mama Lionel abantu benshi bakunze kukubona. Kuri wowe Mama Lionel niki ku buzima bwawe pari raporo y'abandi? Aho ngaho cyaba ari ikibazo gikomeye, kubera ko iyo ugiye kuvuga ngo uyu muntu ni iki kuruta abandi, keretse ukibaye uri mu isi y'umwijima. Yego. Ariko icy'umwihariko kuri we nuko ari umukozi w'Imana mugenzi wanjye. Icya kabiri kandi buriya aba mu bagira neza ba mbere. Yego. Bampariye imyenda. Buriya kera ubuzima tugishakisha mu majyepfo tutameze neza, buriya niba nkupaga ifu ngacuruza ngakuraho ayo ndya nkamusubizayo. Muha icyubahiro uragomba nk'umuntu ufite intambwe imwe mu zo nateye z'ubuzima, mu ntambwe z'ubuzima bwanjye nawe afitemo ikirenge cye. Niki? Yego. Urakoze cyane. Niki wabwira abavugabutumwa badashigikirana nkurikije ukuntu mushyigikirana we na Mama Lionel? Ntacyo nababwira. Icyo wavuga iki se ubwo niba badashyigikirana nuko batarabihishurirwa. Ntacyo rero wababwira. Ubwo ari abavugabutumwa bakaba bagira n'umwuka wera, umwuka wera azabahishurira. Ko Bibiliya iravuga ngo udakunda mwene se ni umwicanyi. Ikindi kandi burya hari nk'ubu ushoboye kubaza no gufotora, njye ntabyo nzi. Ariko kandi nanjye nshoboye gusoma Bibiliya nawe ntabyo uzi. Umuntu rero wese tumwubahira icyo aturusha. Mama Lionel aturusha kutubanziriza kuri tere, aturusha ububyeyi, ni mukuru kuri twe, yashatse mbere yacu, ariko kandi tunamwubahira ko ari umubyeyi mu bundi buryo. Ntabwo. Yego. Murakoze cyane. Akandi kanyuma ukurikije ingendo wagiye hanze ugakurikiza n'abavugabutumwa bari kugenda bajya hanze mu ivugabutumwa, niki kintu wabwira umuntu wibaza ati mbese najya hanze gute, nakora ivugabutumwa hanze gute, nkeneye iki? Wowe ukurikije ingendo umaze kugenda mu ivugabutumwa ugakurikiza n'urugendo rwa Mama Lionel avuye muri Afurika y'Epfo akanyura muri Zimbabwe akaba ageze hano ku kibuga i Kanombe,
bakita ikibuga cya Kigali Yewe, Airport International International cya Kigali Kanombe. Abantu bibaza ngo mbese ahari wabona hari abantu bamwe Imana itoranya, ese mbese wabarema akahe gatima muri make? Reka harya iri Nyarwanda ryawe witwa no kuyishimira, tuyishimire. witwa tuyishimire. Yego, Tuyishime ntabwo Imana si umuntu. yego, Cyo ni kimwe. Cya kabiri, Mm. ufashe Imana ugashaka gukorera mu bitekerezo byayo waba usigaye. Yego, Ahubwo bisaba ko ugumana ibitekerezo bya Imana igakorera muri yo ikazasohoza icyo yagambiriye. amen. Ntacyo rero ndi bubwira abavuga ubutumwa bumva abantu bagiye kuvuga ubutumwa mu mahanga. Oya. Ahubwo ndavuga ijambo rimwe rivuga ngo mbese umuhamagaro wanjye Imana impamagariye he? Kuko hariho n'abatazajyayo. Ntabwo ari bose bazajyayo. Yego, Oya. Hanyuma se umuhamagaro wanjye umeze uti? Ikindi kigeretse kuri ibyo, ntabwo kuvuga ivugabutumwa ari ukubyuka ngo hanyuma uze hano ku kibuga cy'indege tukwakire tuguhe boarding pass ujye ku ndege cyangwa unayitegereze ugende. Ni process, ni urugendo. yego, yego, yego. Hanyuma rero nimba ibyo uyu muntu avuga Imana itarabigeza ku rwego bijya mu mahanga, ubwo biracyari ibyaho ngaho. Yego, Ariko nimba ibyo uyu muntu afite birenze urwego byambuka n'imipaka bikajya mu mahanga, yego, Imana izamufasha agende. yego. Murakoze cyane. Murakoze cyane. Hari akandi kantu nkunze kubona abavugabutumwa n'abapasiteri ndetse n'abandi bamaze kugira aho bagera mu ivugabutumwa bakaza kwifotoreza ku kibuga babikinisha, bakina amafaranga. Icyo cyo iyo wewe ubone nk'umuvugabutumwa uri international, Ntabwo mbyumvise, ongera mbaze. hari abantu baza kwifotoreza nka gutya ari prank bari gukina, ngo kugira ngo bamenye ngo bagiye ngo bemeze abantu. Icyo kintu nka mushumba barakagira ni izihe nama, ni iyihe nyunganizi? Bibaho se? Bibaho cyane. Umuntu witwa GDS uramuzi wo kuri RBA? Yego, sindayigaya. Jean Dodi yitwa GDS. Agira akantu bita uburyohe bw'umwandiko. Asubiramo Kese na Bakame. Rero hari abantu bakunda uburyohe bw'amafoto. Yego. Kuba rero umuntu yaje kwifotoza si ikimenyetso cy'uko yakoze ibyo bintu. Ariko kandi kuba umuntu arimo yibeshya niwe uvunika. Yego. Ntacyo rero nabagiraho inama, ahubwo icyo navuga ni ijambo rimwe, iyo umuntu yibeshya aravunika. Ariko iyo ukoze ibiri byo bigenda neza. Rero ubwo nabo bakunze uburyohe bw'amafoto, ntabwo twabarenganya. Kimwe nuko natwe twifotoza, ariko rimwe na rimwe ntitunifotoze ku mpamvu z'umutekano. Niyo mpamvu byinshi byakozwe bitavugwa, ariko kandi iyo byanabaye ngombwa biravugwa. Sinzi niba nsubije ibyo mwari mumbajije nk'uko mbibaza. Usubije neza. Imana iguhe umugisha, ndagushimiye. Nakoze. Ndabashimiye kandi mbifurije kugubwa neza mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Mwebwe mwese mukurikirana Eva Marionette. Uyu munsi twagiye kumwakira ku kibuga cy'indege, ikibuga mpuzamahanga cy'i Kigali i Kanombe. Uraho neza Eva Marionette? Ndaho neza. Twari tugukumbuye cyane. Nanjye nuko narumva. Urugendo rwagenze neza? Rwagenze neza cyane. Ni iki cyakunejeje muri uru rugendo? Wagiye kuva mu Rwanda, Zimbabwe, Afurika y'Epfo, Zimbabwe. Urwo rugendo rwose yenda ndabivuze kugira ngo twihutishe kubera ko dufite iminota mikeya mu byo tugiye kuvugana. Niyo mpamvu nanjye nciye mu mayange kubera ko nari mbizi aho wanyuze. Yego. Icyanejeje muri uru rugendo cya mbere ni ubumwe bw'abana b'Imana bwahumbuye, cyane cyane abashumba b'amatorero. Yego. Kuko nkoze umurimo ukomeye mu matorero. Nanejejwe n'ubumwe nasanze mu bashumba budasanzwe b'amatorero. Hanyuma rero barakagira rero nabo bamubonye. Arabajije abantu nari kubona imuvuga ko nta mugabo utanywa inzoga ugira ijambo barakagira mubona ntaryo afite. Hanyuma rero ikintu cyanejeje no kubona ubumwe n'ubufatanye bw'abapasiteri ba Cape Town. Yego. Uburyo bashobora gukorana imikoranire myiza, guhuza no gukora umurimo w'Imana. Ikindi cyanejeje Zimbabwe, naho nahasanze abantu b'Imana bakunda umuntu w'Imana mu buryo bukomeye. Yego. Aha murabona rero yuko
Papa Lionel nawe arahageze, nawe n'ururabo rwiza cyane, muramubona n'ururabo rwiza cyane, barimo bagenda bahoberana, kandi Uwiteka n'ukuri arabashyigikira mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Murabona yuko ni urukundo rwinshi cyane. Aje muri video, ariko tuhita tuvuga duti nta kundi turabigenza, turi buze gukomeza tuganire. Nibamara gushyirana urukumbuzi ari buze kutubwira, dukomeze video. Yego yego, yagiye guhobera abana. Aha ni umubyeyi we, muramuzi cyane, ni mama wa pasiteri umukunda cyane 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 rwose. Murabona yuko barimo basuhuzanya, kandi ni ibintu byiza cyane. Twaje kumwakira rero, stay tight. Murabona umuryango, Bucura, papa, mama n'umubyeyi barahari mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Yego, twari turimo tuvuga uburyo ki urugendo rwagenze. Umugabo wawe barahageze. Yego, wakomeza ukatubwira none tunyurira muri make urugendo rwagenze rute muri make? Urugendo rwagenze neza kubera impamvu ya mbere ngiye kuvuga, kubona abanyabyaha bakira umwami Yesu. Icya kabiri, kubona abantu bakira indwara ku mugaragaro, n'abarozwe bakaruka amarozi bikakangara, ko bayambitse bagashima Imana, bimwe bakanabinyohereza ku ifoto bati dore icyakuzanye. Ikindi cyanejeje ni ukubona urukundo n'ubumwe bw'abana b'Imana, kubona umuntu w'Imana bakamera nk'abantu babonye Imana muri we. Yego, nibyo bintu byanejeje cyane, kandi tuje amahoro. Yego, watunguwe n'iki muri uru rugendo? Natunguwe icyo kubona abapasiteri, kuko nari mbifitiye amatsiko kubona abashumba bo hanze. Cyantunguwe no kumva umushumba uyoboye itorero, undi uyoboye irindi, bavuga bati twabonye umukozi w'Imana mutegura amagahunda natwe tumuzana, bagategura amagahunda adasanzwe, ikintu cyitwa imikoranire. Nicyo kintu cyantunguye cyane, kuko ahandi tumenyereye ko umuntu afite umushyitsi we wavuye hanze amwigumana akumva ni imari ye, ariko ahandi baravuga bati umukozi w'Imana yaje, namwe mwatorero mwe mutegure gahunda, namwe rindi torero mutegure gahunda n'izidasanzwe zarateguwe. Ubufatanye n'imikoranire ni ikintu cyantunguye cyane. Yego, ni iki kintu Imana yagukoresheje utari witeguye ko wari usanzwe, mbese utagiye witeguye? Sinari mperutse kubona abantu baruka uburozi burenduka nk'imiziha, ari amazi nsengeye gusa, usengera amazi mu kwizera. Uwa mbere naramuhaye ndamubwira ni ihute taha mu rugo, ageze mu rugo arabyuka arabimwoherereza bimeze nk'imiziha. Uwa kabiri namusengera mu giterane cy'igitaramo cya Bonane, nawe ageze mu rugo abimwoherereza ibintu bimeze nk'ifu y'isabune n'ibintu byamusohotsemo avuze induru. Ibyo bintu byaranejeje cyane. Hanyuma muri uru rugendo buri muntu ahura na challenge nyinshi, nicyo kintu cyakubabaje? Icyambabaje nza ni furari yanjye itakaye mu ndege, protege. Protege yandi yo kwijosi. Icyo cyambabaje kuko yari gifite umuntu wampaye. Yego, humura tuzakugurira indi. Murakoze cyane. Hanyuma ni iki kintu wari ukumbuye mu Rwanda? Icya mbere n'umugabo wanjye. Amen. N'abana banjye. Icya kabiri icyayi cya tangawize n'ibirungo by'icyayi. Yego. Ikindi nkumbuye kujya gusengana n'abantu b'Imana. Yego. Aha. Nyuma y'ibyo byose rero, ni izihe ngamba ukurikije 2024 wagiyemo ukawugarutse 2025, ni izihe ngamba uzanye muri uyu mwaka wa 2025 gukomeza ubuzima bwawe bwose? Ingamba ya mbere ukurikije urugendo wagiye. Aha, ingamba za mbere nzanye nuko ngiye gutindana n'abantu banyeneye. Yego, iyo ni ingamba nafashe. Umuntu
itaragize umumaro mu buzima bwanjye tuzajya duhura mu zindi gahunda ariko ngiye gutindana n'abantu bangeneye bakeneye Imana iri muri izo ngamba za mbere nafashe. Ingamba za kabiri ni ukwegera Imana no kuyisenga kuruta uko nakoze murakoze cyane. Ndagushimiye Imana amahoro iguhe umugisha. Murakoze cyane. Stand Church.